private sector era chi ni cho u ji pre ba ko lu sa ji is so han la cha ni to la ji dan ja ari ko ni jo so ko ni to ya mu je de ni ba se ni de u fite company ru na ka ziria zitanga mafaranga yo te ni ya tiko ni ya Pekani yani sizo seni ni nizan. Utaniye kumasa ne? Sawa. Esse que eu tinha conseguido já não conseguia no chat. Foi a co ir a minha mapro do mundo fuga via via os peixes via os peixes. Ndishaka ngo bavuze ngo ariko ndashaka ngo bavuze ngo yuko yo dukora intervention bavuze ngo
Diligence iyo komedi yakoze iragaragaza neza kubera ibyansa komeza mucyakomeza utajya presca ntabwo ari ikintu utajya presca utajya presca I'm repeating it. You are frozen out of the door. umunyamakuru wemewe mu Rwanda mbere yuko waza wemewe mu Rwanda maze itegeko rimuvugaho kuko niwo sosiyali ibyo byose bishyushye mu matwi niwo sosiyali urumva itegeko rivuga yuko buri muntu wese uri muri uyu mwuga ikintu cyiswe umwuga gitandukanye n'ikintu cyiswe uporofani muri iyi minsi dufite ikintu cyitwa sitini jonarisi umuntu aricara yafotora yajya mu bukwe bati abanyamakuru nimwigireyo iyo ni rangaje itari yo a professional in terms of the language no muri accredited no muri wemewe on terms and conditions tuguhaye iyi karita tuguhaye ububasha kugira ngo ukore kano kazi n'ukore ibi n'ibi n'ibi nutabikora uzabiryozwa yego ngira ngo wese itangazamakuru bivuze mu nyamara ngo ugire professional journalist ikigo ugire professional journalist n'uko accredited and accreditation means yuko we are accountable mu by'ukora to society ibyo byose ni twaza mu mwanya wo kugira ngo turebe umunyamakuru ni iki ariko tubari iki cyane cyane ibyo twavuga so niba umuntu ashaka kugira ngo ukosore bagenzi be badafata icyo usubiza kuri kimwe kijyanye n'uburyo bwo kugenzura kugira ngo dufate icyiciro cy'abantu nemeye hano noneho kwigenzura sisiteme yo kwigenzura ni iki ari nabyo ashaka kugira ngo dufate akagenzura tuganire mbere yuko twinjije muri sisiteme ya sinofu regresheni hari sisiteme ya sitatutari regresheni kugeza ubu n'amategeko kurusha kugenzurwa n'amahame y'umwuga politiki iravuga iti ubwo twabonye yuko itangazamakuru bifite aho bigeze reka twe kwemere ko itangazamakuru bigenzurwa na parikeje bwa umuntu wakora amakosa parikeje atamufata umuntu wakora amakosa niyo mpamvu pabulike iregera itangazamakuru urwego rushinzwe kugira itangazamakuru kugira ngo rifateho umwanzuro ariko rinigisha wa muntu amakosa yakoze kugira ngo yikemure so na interpretation yawe mu kazi ko ku buryo tugomba kugenzura itangazamakuru gusa submission is make alike aho website runaka ushobora gutangaza ibintu bidakwiye uramutse umuntu ugenzura spectrum na internet ikaba yakumanya yuko iyo switched off kandi iyo ukoze mu bubasha bwayo ariko ntabwo wayitabinyuze mu kazi kabari niyo mpamvu nashatse kugira ngo ayikirize kugira ngo bayimenye isoza nicyo nashatse kugira ngo urebe intervention abo twumva baba abapolitisiye baba ari abanyarwanda igikino kugira ngo cyumvikane kugira ngo igihugu gitere imbere mindset y'umunyapolitiki mindset y'umuntu wigisha itangazamakuru umunyamakuru igomba kuba imwe igomba kuba iyihe kuki itangazamakuru rishyikirwa kugira ngo ribe esisite iteza imbere igihugu uyu munsi wo muri ubu ni icyo bita esidigi
goal 16, point 10, point number 1. Igaragaza position y'itangazamakuru mu gutuma iterambere rirambye rigerwaho. Ni nka software, ni software. Kuko niyo ituma accountability ishoboka. Niba tuvuga ati turashaka thoughtless corruption mu gihugu cyacu, tuba turashaka accountability. Tudafite a strong media, ishobora kuyafosa ikintu. We cannot easily achieve thoughtless corruption. Rero mpamvugira yuko ari umupolitisiye, ari umunyamakuru, ari mu bitangazamakuru agomba kumva imbaraga z'itangazamakuru uko bakura banki iterambere rirambye. Si uguhangana ahubwo ni ugufatira kugira ngo twubake igihugu ejo n'ejo bundi nawe uri umusaza. Urakoze cyane Mugisha. Reka nibutse abategereje ko turi mu kiganiro cyahuje abanyamakuru, turimo turaganira ku bijyanye n'ibura bitangazamakuru cyane cyane mu kwerekeza ku cyerekezo 2020 u Rwanda rurimo rusoza. Ni ikiganiro cyateguwe n'ishyaka ry'abanyamakuru mu Rwanda IRG ndetse na Media and Impact Communities. Tukaba rero turimo kuganira tumaze tureba ese umunyamakuru uri mu itangazamakuru rwabaye ruhe, ese mu cyerekezo u Rwanda rufite turaganira. Reka kugira ngo abari batahe bice murabona ko turimo tugenda tubara ku musozo, abantu bose baraza kumenya kandi niba hari ibyavuzwe barembye. Reka mpere kuri viateur, reka ntaze kumera cyane igihe byatanzibirize kutigeba gihe hanze. Abavandimwe twicaranye aha ngaha, ntimubona ko mu gushyiraho icyerekezo 2020 nk'abanyarwanda dushobora kuba twarabaye tuwa ambitious, twayifashije muremure nk'uko muzengukanye nanjye ngo mwivuge abantu ntabwo batuzi. Ntabwo nashobora kujya kugira kuri kontate yo kuri radiyo izuba kugeza aho nagira ngo nkora ubuzima kabisha. Ibyo ni byo rwose ntabisaba imbabazi kuba narehereyeho. Nitwa Jean Robert Gatare, rero ni umunyamakuru wa Radio Isango Star. Nari ndimo sinzi ngo ndakibaza nde kugira ngo tubrainstorming aha ngaha. Ntidushobora kuba twarafashe icyerekezo gisumbye imbaraga zacu ugereranyije n'aho twari duhuye, noneho ibyo tumaze kugeraho bikaba byo mu by'ukuri bijyanye n'imbaraga zacu. Ntabwo mbibona bikosa kwipasa muremure kuko kenshi kugira intego ni ikintu cyiza, ariko ntekereza yuko dushobora kuba twaragize inyota yo kuhari twari turi, ariko nanone tukiha intego mbona yigiyeyo kurushaho. Ni cyo ngicyo nagira ngo mvuge gusa yenda turakiganiraho, ntawe nyibajije no kujya ngo tuganire gusa. Viateur urakoze, nitwa Rutagengwa Viateur, ubu ngubu numvikana kuri Voice of Africa Kigali FM. Ubundi njye numva Vision 2020 nari nzi neza yuko buri munyarwanda azaba atunze kajugujugu ye, ariko ndi kubona bitarabashije gushoboka. Noneho rero ariko ndi kubona ni imyumvire yanjye. Ndabyo rero twebwe mw'itangazamakuru tumaze igihe iyo Vision 2020 tuyikinagiramo, ariko kuyishyikira birasa nk'aho bihinamiye. Nagira ngo rero aba bayobozi batuyobora ndetse n'abahanga mu itangazamakuru badushakire umwanzuro iyi Vision se nkani yo twakora iki ngo tuzayikinagiremo kandi tuyicakire tuyisome. Kuri iki Vision 2020 ni imyaka 2020 yose igiye ayo makuru mugenda tuyikinagiyeho biranze itangazamakuru yego byagiye bivuka, yemwe hari n'abanyamakuru bavuye mu mwanya wo gukorera abandi nabo babasha kuba abagosi wenyine ni cyo ntiyagishima, ariko noneho abo bahanga batubereye n'ikindi aho byagiye bipfira. Niba ari ukuvuga ko itangazamakuru byinshi cyane mu minsi ishize wasangaga umuntu afite radiyo afite amafaranga ahemba abakozi anabatangira ubwishingizi, ejo yashinga televiziyo ugasanga iraje yujuje radiyo naragije icyo nashakaga. Mbere y'uko abahanga batubwire wowe ikibazo cyabaye igihe wowe iyo urebye iyo wihereye ko nawe umunyamakuru dusa naho kwatereraho kwaratereramo nuko bakoze babivuga umunyamakuru itangazamakuru aho tugiye gushaka isoko muri leta tubibona cyangwa se iyo bibonetse turayisaranganya benshi ntiduhaze, ubona rwose dusa nk'aho turi urundi rwego rwihariye
wagira ngo vision ni mbere natwe tugomba kwishyirira hirya abo bahanga rero batubere vision se nta ni twakora iki kugira ngo dukinagirane birumvikana byumvikane abantu bagiye gukora gusoza murakoze kandi twagatera sanure abayobozi cyangwa komisiyo nkurikije ibyo nakomeje numva muri bagenzi banjye n'ibyo abari kuri pano bavuze hari ubutumwa bwo gutanga komensi hari ikintu bavuze ngo nta serivisi sensashoni ni ikibazo dufite gikomeye cyane ariko nanone ushobora kwibaza uti iyo serivisi sensashoni iterwa n'iki ni ukuvuga ngo abana baza mu itangazamakuru uyu munsi nifuza ko byaba serivisi sensashoni kuri itangazamakuru byose ukeneye kubibarisha kuri umusaruro wacu kuko hari igihe gishobora kujya kujya kuvuga ngo serivisi sensashoni kubikoreye itangazamakuru ibyo icyo nifuza cyo njyewe nanjye wambaye abatari nawe yihaye ijambo nuko ibiganiro nk'ibi ngibi byajyaho niyo byaba rero mu kwezi cyangwa mu kwezi akaba ari mu ishyamba rero nawe yavuzweho nashaka kuvuga ngo abana barimo kuzana itangazamakuru uyu munsi burya ntabwo yaza ngo yumve inkuru ashobora kumva inkuru ariko ariko rero anacaba n'abanyamakuru rwose abanyamakuru bari kubyumva byombi niba tunasanga inkuru nziza inkuru iti hari umunyamakuru witwa Barange yakoze ibinini yageze kuri ibi ngibi ibyo bimuhaka ari byo kugira ngo nawe atere ikirenge mu cya Barange ariko tugasanga inkuru ivuga ngo Barande yarapfunzwe yarirukanze yarapfunzwe yagize ati urumva muri mpande ye hazagamo kuvuga ati nanjye ntazahura n'ibibazo n'ibyo Barande yawe nabyo agatangira kugenda asiga yesi ubwo aho ngaho itangazamakuru riba ritangiye kugenda risubira inyuma ari byo bitera serivisi nshya nshya hari abanyamakuru benshi bagenzi bacu bahunze igihugu kandi bari bamaze kugeza itangazamakuru ku rwego dushobora kuba se icyo gihe rwari urwego nyamunyarwanda rushobora kuba byarabaye bariya cyangwa se inzitizi ubwo rero icyo ngicyo nacyo ni kimwe mu bitera serivisi nshyashya kugira ngo mubibona ikindi nashaka kuvugaho ni sisiteme yo kubibatsa babivuzeho nabyo n'itangazamakuru ni ukuvuga ngo hari igihe mwese murabizi hari igihe ibinyamakuru byacu bigeze kujya bikora tubona amafaranga iki ariko ni ukuvuga ngo inzu y'ivuye y'itafari rimwe ujye umenya ko itangiye gusenyuka niba ikinyamakuru gifunzwe ikindi nacyo kikabura niba zimwe agafunga cyangwa kwibuka agahunga itafari riragiye n'irindi riragiye birangiriza igeze hasi niyo mu gihe itangazamakuru ryacu kuko igihe hasi byarasenyutse kubera ya sisiteme yubatse ikindi ugasanga rero mu nzego zacu ntabwo hita cyane kuri uyu mwuga ngo barebe ngo ese ntabwo ni iki ese byagenda ugasanga rero rero ndatanga kugira ngo ube umuntu ujye gutanga ikindi gitangazamakuru kujya muri RDB ukiyandikisha ukabona sitifika ariko n'abandi bacuruzi bose ariko twe hakiyongeraho n'ibindi kujya muri RMS naho ukandikisha icyangombwa ukagera muri RMS ukava muri RMS ukajya muri RMS ukibaza ibintu byose ni kubera iki biravunye se biravunye se kugira ngo bakonsorere ya miti ibona ahantu hamwe ho bashaka ngo basanga sitati itangazamakuru kugira ngo konsorere njyewe nuko ubibona murakoze cyane muhe hanyuma hari poyinti Kayumba yatangiye avuga ngo mijye ifite ubukene ntabwo ari mijye ifite ubukene
the country is poor. The economy is poor. The private sector is poor. The government is poor. The private sector is poor. Why do you think you're going to be poor? Ubuyobozi rero buri itangazamakuru ngiye kurangiza.
ibibazo byose bihora biririmbwa byabaye indirimbo bibukiriza umubare w'ukuntu ni ryari we nabakunze ariko kutubwira abantuisha bari bicara ngo bajye kureba ishyaka cyangwa se undi muntu undi muyobozi muri guverinoma bamubwire bamwicaza ati dore ibibazo dufite ngibi dukeneye kubishyira ku kintu cyane kuko baragaragaza ko bagaragaza n'uburyo bitarakemuka ubwo nako inzego zirimo itangazamakuru arizo zishobora kuba zigira uruhare mu kibazo by'abanyamakuru bitaga si zo gusa ariko nazo zishobora kuba zirimo intege nke zazo nibyo murakoze cyane muhe mikoro murakoze twahinduye turafatanya kugenda tugitangira ku bijyanye na vision 2020 twari dufite icyerekezo cyo kuvuga ngo tugiye kwinjira mu iterambere ariko in all domains birababaje kuba itangazamakuru dukiri inyuma ariko abantu bavuga ko itangazamakuru ridashorwamo amafaranga birasa nk'aho tutari kumwe kuko hari ikigo kimwe cy'itangazamakuru kigomba guhangana n'ibindi bigo by'itangazamakuru byose biri mu rwanda kandi icyo kigo na cyo kigenerwa ingengo y'imari kandi iyo ngengo y'imari igenwa na leta ubwo rero sinzi wenda abayobozi bacu mu itangazamakuru na dogiteri bafite ubunararibonye baraza kutubwira niba ayo mafaranga agenerwa ikigo kimwe ashobora kunyanyagizwa n'iyo ibitangazamakuru bikorerwa mu rwanda bikorera mu rwanda bizwi byemewe na leta nabyo hari igitonyanga byahabwa kuri ayo mafaranga nabyo bigakora neza baraza kutubwira ikindi amasoko bavugaga ndakeka amasoko twakagombye kubona ntabwo ari ayo mu rwanda mo imbere twakagombye kubona n'amasoko yo hanze y'imipaka y'u rwanda nigeze kujya mu budage muri iki cyumweru televiziyo imwe yasohoraga ibyitwa purezidizi byaba ari ibya mu gitondo nkabona mu bugande niba bavuze ku bugande bakoresheje referensi ikinyamakuru cyo mu bugande niba bavuze kenya bakoresheje kenya nza kubaza umunyamakuru wawe kubera ko uzacure n'ibindi kubera iki mudakoresha ibyo mu rwanda mwajya kuvuga mu rwanda mukakoresha bibisi arambwira ngo nuko nta munyamakuru mu rwanda tubona wanditse inkuru ishobora kuba ikoresheje kuri ijana ku ijana ikoresheje kuri ijana ku ijana araza kubwira ngo mu rwanda bigeze kuri 90% ku ijana twivana mu bukene ariko ku kabiri kubera iki arambwira ngo iyo agize icyo avuga ku kabiri hari umuntu umwaka ekwiti ndavuga ni ntabwo rero byinjira nk'amabere gusa nk'amapurogaramu n'umunyarwanda baje kudufasha ese ko mubona hari ikigo cy'itangazamakuru ifite mwe nk'abayobozi nko mu mizi ko igihe banyandikishije iyo vision 2020 itangazamakuru iracyari hasi mwe mutureberera ni mutuvugira niyo mubona icyo kibazo mwakoze murakoze cyane reka ntumire abagore ijambo mwebwe na rubaga nko nyuma y'isura niba ari kenshi bazakureba njyewe yanjye ni ko mbere ntabwo si ikibazo njyewe muri analize yanjye ukuntu numva ku bintu biteza itangazamakuru ubwo ni ibintu byasona from AP njyewe impamvu numva itangazamakuru bitari kuri sipidi n'ukuntu tubishaka njyewe numva ngira ngo leta ifitemo inyungu kubera ko nagushaka itangazamakuru bayigurana cyane kubera ko ishaka kuri kontoringa irebe ukuntu yayikoresha kumanekinga imeti yayo bikoze igihugu cyangwa leta yacu ishaka cyane imeti ikoresheje ibintu bimeze neza imenye ibyo bintu bitameze neza ariko ishaka kukontoringa ikintu kimeze neza so ni ukuvuga ngo kugumiza tumenyeye na generative you have to maintain to control the media because if the media becomes vibrant it can go beyond your control ikatangira kuvuga ibintu udashaka ariko njyewe ndareba icyiza kiri muri ibyo bintu the world has become a global village ntabwo udashaka ngo babimenye isi zabimenye there is no way you can hide the truth ni ukuvuga ngo njyewe muri ishoti njyewe ndagakeka ko leta ibikora papasire ikinyamakuru bintu zitangaza ngo bitatera imbere neza kubera ibijyanye n'inyungu utekereza ko byaba byaragize impakti mu ishami ry'ubukungu bwa 2020
Yes. Leta ntabwo ishaka itera imbere kuri speed igomba kukontrolinga kuri speed yacyo kubera ko iyo ntabwo ishaka ngo irenge because by kuvuga ngo itera imbere it is going to be more independent, more vibrant. If you don't control that speed, it can go beyond and report what you don't want. Yet for you, you want to say it, and even when that image is not a reality. So even the government purpose left wants the media to grow very slow. That is my So if you are the you will not be able to do it. Gracias.
murare gusa kugira ngo hamwe ku buryo ikirego cyagiye mu rubanza mu nkiko ni kimwe gusa cyarebaga abanyamakuru babiri kubera ko umunyamakuru ku giti cye yahise yumva kurega ko ari cyangwa amategeko ahana biba ngombwa ko rubanza ruba ariko byarangiye umubare ureka atsinda mu bujurire ni ukuvuga ubwo icyo yari ihari ko habaho kuvugurura ibyo ni byo nyuma yaho itegeko risubiye mu ntego uzi ko twakoresha inama cyangwa gukoresha imari y'imari itangana na petition mu ntego iby'amahirwe tugira sapoti ku nzego cyane cyane abakuru b'igihugu izo ngingo zagiye zinyobwa zari zasigaye uzi ko zari ingingo cy'ukuntu kirego urubanza twarinjiyemo mu nshuro z'urukiko mu rukiko rufata imyanzuro no mu kuri icyo gihugu cyangwa icyo abivugaho itegeko risubira mu ntego ku ngingo ebyiri izo urukiko rwari rwategetse ko zigomba kuvugururwa naho ubu icyifuzo cy'umukuru w'igihugu ko ingingo zo gusebanya zose zavamo itegeko riravuye muri komite mu ntego riratora ngo zitegereze senateri imwe muri igihugu kugira ngo mu igazeti ingingo zose zirebana no gusebanya zizaba zigiye aha kugenda mu rusengero tutarenze ibiri cyangwa itatu kugira ngo ibyo komite mutanga hanyuma bashaka yuko nyuma ya negatifu twagiye tujuje mu buryo kuri leta kuko izi kritike turimo gukora turimo turazikora benshi babizi bagamije kubitangazamakuru hari abamubwira bati kuki byatambutse kuki bitatambutse I think at some point ikintu cyo kugira ngo natwe dutekerezeho let us claim our position reka tugerageze guhana umwanya wawe ariko professional responsible and accountable ndaguhamiriza neza yuko ibi bintu umunyamakuru ufite iyo standing muri we agenda yewe ariko ikibazo gihari kuko behind the scenes tuzabe ko dufite urubuga tukajugunya amabuye kuko tuyajugunyaho ariko tubaye umwanya nibo bakayatujugunyaho twakwisuzuma twasanga tutari iki ngira ngo igihe noneho intego yabyo ibyo dushatse kujya gusoreza ari nabyo umukuru w'igihugu ubona amategeko gukora kugira ngo East Africa muri rusange ikomeze kuvuga ati make yourself felt ni ukuvuga ngo freedoms ntabwo ziri sabwe bisire mu kwezi ntabwo ziri ku isahani y'idongo niyo rwose yavuga niba twemera neza ko ibyo dushaka duharanira bifitiye igihugu akamaro atari ukubivuga gusa ntitubigaragaze ni uko tubishoboye reyali tugaragaye ku munota umwe dusigaranye ngo we christophe christophe mu magambo make ndagira ngo duhe icyerekezo turi mu cyerekezo makumyabiri makumyabiri turibonye nk'itangazamakuru turibonye aho twakoze ariko noneho icyerekezo mu ngingo ye ntoya yahera ku uhereye ku byo gatare yabaye ku kibazo gikomeye ndetse na diyateri agikomoza ahandi ko tugeze kuri makumyabiri makumyabiri hari ibintu byinshi tutaragira ngo twakora iki ngo noneho makumyabiri mirongo itanu bizatuzanire umusaruro urutaho na gatare aravuga ati yenda twihaye icyerekezo kirusha ubushobozi bwawe ese nibyo kandi mwese muri abanyamakuru ndashaka kugira ngo icyerekezo makumyabiri umuntu agire icyo yakivugaho mu buryo bufatika mu buryo bw'imibare nubwo za ngingo esheshatu zikigize ndetse n'eshatu zishamikiye zo bita kurusikati nkagenda ugenda uyireba ingingo ku yindi hari ibintu biri muri iyi vijoni koko byagezweho nko kuvuga ngo u Rwanda rwiyemeje gushyiraho leta ndavuga siteti kuko biratandukanye gavumenti na siteti siteti ihoraho leta turayitora imyaka irindwi itanu u Rwanda rufite siteti ikomeye rwose itinywa itajegajega kuko twari tumeze kuri 1994 murebe ingabo murebe iki ntabwo wapfa kukigira kuzwazana na Kisangani zibiri zabaye ikintu bita siteti kiradadi ugiye kureba mu bikorwa remezo musoke hano murebe arena kigali arena ni ukuri ko imana mugende hariya murebe
ibi byo bita Kigali Convention Center kiya kimara kwatu urebe mari urebe seri urebe n'izingizi ngufi hanu baze rwanda rwiyemeje kugira iki center ya service ngo muri muri hahe hanyuma mubaze Bugesera International Airport nizahura na ya mihanda muvuga yuko ifite n'ubusitani kugira ngo ajyango zizava n'iki rero icyerekezo 2020 muzareke tugende tureba ingingo ku yindi kuko na demokarasi uzarebe urebe ibyo bita political system ibindi byo gusaranganya ubutegetsi ese bimeze gute ahandi bitari ntabwo iyo matora abaye abantu ntibapfa so turebe ingingo ku yindi ni naho biganisha kuri bimwe icyerekezo 2050 tubanze gutonora iki ngiki kizarangira umwaka utaha ingingo ku yindi hanyuma nawe wibaze iki ni icya leta viziyo yawe kuko ntatura kuvuga ngo leta yapanze kudushyiraho imihanda ibikorwa remezo izanye umuriro wowe nanjye n'umuhungu wawe nakubaza ariko papa uyu muriro uwukoresha so turere kugira ibintu byose kuvuga ngo tutagira icya kabiri cyo muri rusange kandi nshaka kubaza ibintu byo gusabiriza mu gihe historically nta leta nta munyapolitike wari wiyamamaza agafata ubutegetsi akavuga ati ubwo mbugiyeho amafaranga ngiye kuyashyira mu itangazamakuru byigenga kugira ngo bikomere bitangire kumbaza ibibazo bikomeye oya umunyapolitike ubwo yabivuze ashaka ubutegetsi ababwira ibyo azabakorera ariko kubera yuko twiyungura nawe muri nasanze nywa amazi ariko nta n'umwe wabanje kunywa amazi so ibi bintu byo kuvuga ngo hari igihe abanyapolitike bazaza bagakora press conference bakavuga ngo mugiye gukira ntabwo bizabaho nta munyapolitike gukora gutyo abanyapolitike batanga ibyo bita infrastructure ahubwo umunyapolitike mwiza n'uwanga kwinjiza mu itangazamakuru ryawe ngo nubwo itangazamakuru agufunge nawe uzaguha amafaranga umubaze ubu ntabwo izabona icya nyuma ntabwo mbyemera yuko yego of course igihugu kirakenye hari uwavuze my friend yavuze ko igihugu kirakenye garanti na private sector irakenye nicyo ugiye kureba kuko muri rusange isoko hano riracyari ritoya riragenda ryaguka ariko n'iryo soko ritoya mugende mwibaze ninde ufite kampani runaka ziriya zitanga amafaranga MTN ni iyanjye Tigo ni iyanjye Beka ni iyanjye izi zose ni izanjye utangiye kubaza ariko ari umenya mu buryo buri substanti mu buryo bwa nyabyo utangira no kumenya amafaranga Voilà, não, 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 ikintu gituma itangazamakuru ridateye imbere ni ubukene n'ibitangazamakuru bifite udufaranga dukeya ntayagiye hari ibintu hari inkuru badakora basubiramo ibyo abayobozi bavuze niyo babaza n'umuturage waba wavuze ngo hari abaturage babaza ibintu bakakiko kinakivuga ni naho usoreza mubanze mwibaze icyo kibazo impamvu umuturage ashobora kubwira ati ibingibi si ibivuga nimumara kubibaza kuko urashaka se ngo abanyamakuru tubakubehe abanyamakuru nabo bari muri iyo sosiyete so ntabwo rero wambwira ngo niba wakuriye muri sosiyete itinya kuvuga ibintu runaka wowe uzaza hanyuma utubwire hari n'abanyamakuru bavuga bati ibi si mbivuga wamubaza uti hari ikibazo wari wagira kuri iyo bibazo aho tujya so sosiyete yacu rero ifite itangazamakuru riyikwiye niyo siteki turiho mureba kuvuga ngo hari n'abakoze cyane Christopher munyemere dusoreze ikiganiro cyacu aha ngaha kubera ko twahuje imirongo twa kuri radiyo isango sitari radiyo izuba kontakiti efemu
Zuba Africa ndetse na radio inkora mutima twaganaga rero na abanyamakuru twaganaga ku kirageze 2020 murabona ko asigaje na bita iminsi mike nyuma kumwe kugira ngo gatare ariko ni byiza ko dukeba nk'abanyamakuru tukareba ese twanga urugendo rwose rw'imyaka 2020 twagize muri uyu ruhare ni izihe ngorane twahuye nazo ni iki dukwiye gukora kugira ngo icyerekezo 2020 kibashe kuko kugira kugeza ku cyo igihugu cyifuzaho cyageraho ni ikiganiro rero cyateguwe na IRG Association of Mondays and Journalists cyangwa se ishyirahamwe ry'abanyamakuru mu Rwanda ubufatanye na Impact Media and Impact Communities tukaba ari aha dusoreje turashimira mwese mwaka kugira muri radiyo atandukanye ngira ni Valentin Umuhire wari uyoboye iki kiganiro ko nari kumwe na Jean Abel Gatera wakoze cyane arangaje mu ngendo mbaga kasi